Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Inema y'Umwami wacu Yesu Kristo, urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe mwese. Namwe kandi mwumvane. Bavandimwe, dukomeje rwa rugendo rw'iminsi 30 marato y'iminsi 30 dusenga. Kuko twizera ko Imana dusenga ari Imana yumva atari bayari, ari Imana isubiza atari Imana y'ikiragi, ari Imana ituzi atari Imana itwirengagiza. Mbandahe umwe mu baririmbyi beza twagize ati twiyegereze Nyagasani Yezu uduture Imana yakuduhaye. Turasaba Yezu Kristu ngo ature esperance mu kashema n'umuryango we ndetse n'abandi bose biciwe gakurazo abaguye ikibeho. Uyu munsi turazirikana uburyo bw'umwihariko abaguye hirya no hino, cyane cyane abaguye muri mu Mutara mu Burasirazuba aho bita ni muri paruwasi ya Kiziguro. Aho hantu abantu benshi barahazi, iyo umuntu avuze rimwe na rimwe bashobora kujya kuhasibanganya, ariko turahazi, tuzakomeza tuhavuge. Abaguye Igorora, abo bose nabo tubashyire kuri aritari tubature muri uyu mwanya. Ntabwo nzibuka ya karita yose Rushunguka yaduhaye iriho abantu barenga miliyoni 3 abanyarwanda barashize bavandimwe. Abantu barenga miliyoni 3 baguye mu Rwanda nibwo bushakashatsi uyu munsi bugeze. Ni nakaga u Rwanda rwagushije akaga. Nibatubwira ngo rutuwe na miliyoni 12 ntimugahite mubyemera, muzajye mubanza mutekereze ko hapfuye benshi baguye muri Congo, hapfuye benshi baguye mu Rwanda. Imana nitege amatwi yumva amasengesho yacu. Duture iki gitambo cy'Ukaristiya twicuza ibyaha kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana. Duture n'Ukaristiya dufite umutima usukuye, nemereye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yanyu bavandimwe ko nacumiye rwose mu byo natekereje mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya, koko naracumuye rwose. Nicyo gituma ninginga Mariya Mutagatifu mu bikira iteka. Abamarayika bose, abatagatifu bose, namwe bavandimwe, ngo munsabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose, nyiri impuhwe, nyiri imbabazi, nitubabarire dukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Amen. Dusabe. Nyagasani Mana ihoraho kandi ishobora byose, turagusaba tukwinginga ngo ugirire umwana wawe Yesu Kristo waje muri iyi si akaduhishurira kuri Imana itanga ubuzima, uri Imana ikunda ubuzima, maze wumva amasengesho tugutuye tubikuye ku mutima dufite ukwemera, ukwizera n'urukundo. Wakirana ubwuzu aya masengesho ya Kiliziya yawe, maze uhe isi yose amahoro, uhe Abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge. Tubisabye twizeye kubihabwa ku bwa Yesu Kristo, umwana we n'umwami wacu. Imana mwana mwagatika n'umwe ari umutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amen. Abateguye bashobora kudusomera isomo rya mbere, numva naryohereje kuri ya mu itsinda. Uri kuri mute. Umunsi wa gatanu tariki ya gatanu Ugushyingo. Isomo ry'umwibaro wa Paul Mutagatifu yandikiye Abanyaroma. Bavandimwe banjye, nzi neza ko namwe ubwanyu mwuje ingeso nziza, ko mwuzuye ubumenyi bwose, ko mushobora ubwanyu kujijurana. Nyamara hamwe na hamwe muri iyi baruwa hari aho nagiye mbandikira ku buryo bwubahutse, sa n'ubibutsa
kuko nahawe ingabire n'Imana yo kuba umugaragu wa Kristo mu mahanga ntegurirwa umurimo w'inkuru nziza kugira ngo amahanga atagatifuzwe na Roho Mutagatifu maze yakirwe ituro rinyuze Imana nicyo gituma nshobora kwirata muri Kristo Yesu ibyo nkorera Imana kuko ntagira icyo niratana usibye icyo Kristo ubwe yankoresheje ari mu magambo ari mu bikorwa mu bubasha bw'ibimenyetso n'ibitangaza no mu bubasha bwa Roho kugira ngo amahanga yumvire Imana bityo uhereye i Yerusalemu ukazenguruka ukagera muri Iliriya nahakwije inkuru nziza ya Kristo nirinze ariko kuyamamaza handi handi usibyaho izina rya Kristo ridazwi kugira ngo ntavaho nubaka mu kibanza cy'undi nk'uko byanditswe ngo abatamumenyeshejwe bazamubona n'abatamwumvise bazamumenya iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi Uhoraho aje mu ikuzo gucira isi rubanza nimuririmbe indirimbo nshya kuko yakoze ibintu by'agatangaza indyo ukuboko kwe k'ubutagatifu byatumye atsinda Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe gutuma ubutumira bwe mu maso y'amahanga yibutse ubumuka bwe agirira umuryango we imipaka yose y'isi yabonye ugutsinda kw'Imana yacu nimusingize Uhoraho ku isi yose nimuvuze impundu kandi muririmbe twakire neza ijambo ry'Imana isi yose irangamire ugutsinda kw'Imana yacu Hallelujah. Nimushimira Uhoraho kuko ari umugwaneza. Ubwiyunze z'Uhoraho iteka. Hallelujah. Nyagasani Yesu nahorane namwe. Nawe kandi nimuhorane. Amagambo y'inkuru nziza ntagatifu uko yanditswe na Luka. Nyagasani. Nuko akomeza kubwira abigishwa bati habayeho umuntu w'umukungu wari ufite umunyabintu yashinze ibintu bye maze bamumuregaho ko abipfusha ubusa aramuhamagaza aramubwira ati ibyo numva bakuvugaho ni ibiki murikira ibyanjye kuko kuva ubu utazongera kumbera mu bintu nuko umunyabintu aribaza ati nzabigenza nte ko databuja ankuye mu bintu bye guhinga sinabishobora gusabiriza bya Nelson mbonye uko nzabigenza kugira ngo nimara kuva mu bintu bye nzabone abanyakiri wabo nuko ahamagaza abari imyenda ya shebuja bose umwe maze ahera ku wa mbere aramubaza ati databuja umufitiye umwenda ungana iki undi aramusubiza ati ibibindi ijana by'amavuta y'imizeti umunyabintu aramubwira ati akira urupapuro rwawe wicare wandikeho vuba ko ari 50 hanyuma abazunda ati wowe se urimo umwenda ki aramusubiza ati imifuka ijana y'ingano aramubwira ati akira urupapuro rwawe wandikeho kari 80
Nuko shebuja atangariza nuko shebuja atangarira uwo mugaragu w'umuhemu kuko yamenye kwiteganyiriza ko abana b'iyisi mu mibanire yabo barusha ubwenge abana b'urumuri. Iyo ni inkuru nziza ntagatifu. Mbavandimwe, nk'uko tumaze iminsi tubisangira mu masomo, n'uyu munsi ntabwo turiho n'umwanya wo guhererekanya ijambo, wenda tuzafata umwanya dusoza iriya minsi 30 twicare tugerageze. Ntabwo ari ukwinegura, ntabwo nkunda iryo jambo, sinkikunda cyane, ahubwo tugerageze kwinigura, tugire turebe ibyo twakoze n'ibyo aho tuvuye n'aho tujya, turebe na gahunda zindi twafata. Uyu munsi nanone ndabasaba kugira ngo inyigisho tuyigire ngufi, nk'uko nababwiye kuwa kabiri no kuwa mbere no kuwa gatanu ni iminsi yanjye yo guterura ibikarito. Uyu munsi kuva nk'uko nababwiye kuva ntabwo nigeze mpagarika, mva muri mu ishuri njya murindi kuko ngomba kugira gukora akazi, kuko umuntu agomba kugira kwifasha kwirwanaho. Ntabwo bikwiye kujya umuntu ufite amaboko n'amaguru atagira icyo akora mu buzima. Amasomo y'uyu munsi rero tumaze kumva ni meza cyane, ni amasomo ajyanye n'igihe turimo, cyane cyane iri vanjiri ntagatifu iratwereka uburyo abana b'isi bazi guteganya kurusha abana b'urumuri. Abana b'iyisi ni nayo mpamvu bagenda badutera bakadukorera ibyo bashaka, nuko bo baza amanyanga y'isi, bazi kwirwanaho. Mu Rwanda muzi ibyo bita ngo gutekinika, muzi hari byinshi, amagambo menshi yagiye yaduka nk'ayo agaragaza uburyo abana b'isi bazi uburyo bwo kwirwanaho. Uyu muntu rero Yesu atubwiye ashobora kuba wowe, ashobora kuba njyewe, ashobora kuba umunyarwanda, ashobora kuba umufaransa, ashobora kuba umunyamerika nk'uko ashobora kuba uwo muri Aziya, cyangwa se ashobora kuba yewe umwirabura, umuzungu, cyangwa se uw'umuhondo, cyangwa se umushinwa, kuko yari umunyabintu wa shebuja. Ariko ibintu uko yabikoreshaga, akabikoresha mu nyungu ze, akabikoresha mu nyungu ze nabe, anabikoreshe uko shebuja ari umushinzi. Shebuja afata umugambi wo kumukura mu bintu bye, ati none reka ndebe nongere nirwaneho, naramwibye ndamwambura nkoresha ibintu bye ngira ngo nirwaneho, reka nkore umuvuno wa nyuma. Umuvuno wa nyuma rero ni watangiriyeho ahari imifuka, ahari ibibindi ijana by'imizeti abigira 50, kimwe cya kabiri. Ahari imifuka ijana ahagira 80, avanyeho 20 yose. Ntabwo ari gushaka ngo bahitemo ayo mafaranga, ahubwo yerekeye uwari uyafite kugira ngo azagire icyo amumarira, kugira ubuntu mu by'abandi, kugira ubuntu mu by'abandi. Iri ni ikosa abantu bose bakunda gukora. Tubishyize rero ku Rwanda mu gice cya mbere, mwabonye uko u Rwanda rwagurishijwe Abanyamerika. Abanyamerika biguriye u Rwanda babasinyira amasinya rwose tutazi n'aho yaturutse, nta n'umunyarwanda ahagurutse ngo abaze uko igihugu kiri kugurishwa. Ntabwo ari ibyo gusa, mwabonye uko Afurika yose yo hagati, ni ukuvuga Sudani y'Amajyepfo, Ubugande, Tanzania nayo imaze kwinjiramo muri iyo gahunda, Kongo yose, Angola n'ibindi bihugu byose byagurishijwe abavuga icyongereza babyigaruriye ku mugaragaro, kugeza n'uyu munsi abantu bagapfa umusubizo bo bagahumiriza amaso ntibabirebe. Ivanjiri iragira ngo duhumuke turebe bavandimwe. Ubwo gutekereza Mama Esperance ni umwanya wo kugira ngo turebe ese ukwemera kwacu dushobora kuguheraho dusaba Imana impinduka natwe tukazigiramo uruhare. Nta kibazo kiri. Hari umuvandimwe n'inshuti mu bantu nagize b'inshuti cyane magara, wenda zabyumva cyangwa ntazabyumva kuko ubwoba buto bw'ubwonko, mugani w'inshuti yacu Matata, niyumva ibi ngibi ntabwo ndi buvuge izina rye ariko azumva ko nabivuze. Yambwiraga ngo ibyo ndi gukora ni nk'ubusazi, ngo ntago nagombye kuba nareruye ngo njye mu baharanira uburenganzira bwa muntu ku mugaragaro.
none se ivanjiri idaranira uburenganzira bwa muntu Yesu aricyo yazize yaba ari ivanjiri turutse ibyo ni ibintu by'ibipapirano ari ivanjiri impapirano yabisi izi kugurisha nyine kimwe cy'akabiri cyangwa sigasigaza 20 kugira ngo bakomeze bakurebe neza ariko udafashe utameshe kamwe ivanjiri ni ukumesa kamwe esperance rero yameshe kamwe ni nayo mpamvu yagize ikibazo abahutu bakamwicira abatutsi bakamwicira yewe esperance yagize ibibazo yangwa n'abahutu yangwa n'abatutsi ariko uyu munsi esperance akunzwe n'abahutu akunzwe n'abatutsi uzabyumva n'abazabitekerezeho abishyire ku mutima we utazarenga imipaka ngasenye ubuta senye ubututsa senye ubutwa asenye ingenga bitekerezo zose zivangura ntabwo ari mu murongo wa Yesu Kristo ari mu murongo w'andi mashaka cyangwa abandi bantu bamaze abandi badari mu murongo wa Yesu Kristo abo ni bo Paulo mutagatifu abwira yuko we yifuza yuko bamenye inkuru nziza abataramenyeshwa nyagasani bakamumenya bakamwumva bakamukurikira bakamukurikiza dusabirane muri iki gitambo cya misa kugira ngo uyu karitsiya dutuye itubere umwanya wo guhinduka no guhindukira kugira ngo dukurikire Yesu Kristo tumukurikize tugere ikirenge mu cyamama esperance ikivi yatangije duharanire kucyusa nyagasani Yesu nabane namwe nawe umugati na divayi byo funguro nyabuzima nyagasani Imana yakirana ubwuzu n'urukundo turatura twumva akaririmbo niba indirimbo zose zabonetse muri studio bazidushyiriremo tuzumve murakoze singizwa nyagasani mana y'ijuru n'isi kwa ibintu ngo dumugatubira tumaze kumuzaba no kumwemeza ibintu turabije mu gatanga ubugingo mana nziza uragaho rusingizwa ubu niteka bavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana Data ushobora byose nyagasani yakiri igitambo tumuhereje ugeheshe izina ry'ubusinzo kandi kandi akamaro dusabe nyagasani Mana ihoraho kandi nyir'ubuntu budashira girira amasengesho uturwa na kiliziya yawe n'abana bawe bahuje umutima kandi bagusingiza maze ureba n'ubwuzu u Rwanda n'abanyarwanda ugira impuhwe uduhe umutima umenya kwiteganyiriza aho inyo zitagera ahatagerwa ni Mungu iwawe mu ijuru tuzahagera nidushobora kugukunda gukunda bagenzi bacu no kwikunda iri turo tugutuye nibitubere intangiriro y'urwo rukundo rutagira iherezo ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amina nyagasani Yesu nabane namwe imitima yacu nihugukira iby'ijuru
twerekeje kuri nyagasani dushimire nyagasani imana yacu ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyirubutagatifu mana ishobora byose ugahora witeka kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu ubwe nyine yakunze isi ayikunda kugeza mu ndunduro maze igihe cyose ashatse kutuvugurura atwibutsa ko tuzajya dutura iki gitambo kitagira inenge guhera mu burasirazuba kugera mu burengero bwaryo guhera mu majyaruguru no kujya mu majyepfo iki gitambo kizima nikitugirira akamaro kironkera isi yose amahoro n'umukiro maze wemere ko dufatanya n'abamarayika bawe bo mu ijuru n'abatagatifu bose turirimba igisingizo cy'ikuzo ryawe tuvuga ubudahwema tuti nyirubutagatifu nyirubutagatifu ni nyagasani imana umutegetsi w'ingabo ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe nahabwe koko uri nyirubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose noneho turagusabye ngo usakaze roho wawe kuri aya maturo maze uyatagatifuze kugira ngo ahinduke tubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo umwami wacu ubwe nyine muri rya joro yatanzwemo agambaniwe nabo yagiriye neza aciriwe urubanza na Pilato umuyobozi w'ikigwari wakarabiye imbere y'abantu kugira ngo inzira karengane yicwe agambaniwe n'abahereza bitambo b'ibigwari bayobye ijambo ry'Imana bakayoboka ingenga bitekerezo yo kuzuza imifuka ubwe kugira ngo agaragaze ko urukundo rushobora byose kandi rutsinda urwango nimugoroba basangira n'abigishwa be yafashe umugati arashimira arawumanyura nuka wihereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nkuko yari amaze kubirenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nuka yereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze mumweho mwese ingi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahora ku iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye iri niyobera rikomeye ry'ukwemera umutu wawe nyagasani ahamya izuka ryawe kugeza igihe uzaza mu ikuzo none rero nyagasani mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengera tukaguhereza aya maturo kandi turakwinginga tweroje ngo twebwe basangire umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo roho mutagatifu waduhuze twunge ubumwe nyagasani tugutuye iki gitambo nyabuzima tugituriye kiliziya yawe ku isi yose tugituriye kiliziya yawe yo mu Rwanda yaciwe umutwe igakurazo tugiguturiye dusabira papa wacu Francisco dusabira abepiskopi bose kugira ngo bagere ikirenge mu cya Yesu Kristo we musaserdoti mukuru dusabira abantu bose bemera ivanjili bemera inkuru nziza dusabira abasoma ibitabo bitagatifu ngo bumve rya jambo rikomanga ku mutima ryibuta ko twese turi abana b'Imana kandi twaremwe mu ishusho n'imisusire y'Imana tugutuye iki gitambo nyagasani twibuka abagaragu n'abaja bawe wahamagaye bakwitabye cyane cyane abanyarwanda baguye mu mahano yabaye mu Rwanda abaguye gakurazo abaguye kibeho abaguye hirya no hino mu Rwanda cyane cyane ku buryo bw'umwihariko uyu munsi abaguye igorora mu Mutara
cyangwa se mu cyahoze ari komine Murambi nyagasani ukabuzi ko bahamagawe ngo bagiye mu nama igorora nta numwe wagarutse reba nubwuzu abo bagaragu n'abaja bawe baruhukire mu mahoro yawe abagezi wawe basabira u Rwanda basabira isi amahoro natwe twese abagaragu bawe n'abaja bawe babanyabyaha turagusaba twizeye ubuntu bwawe nyagasani kugira ngo ugirire amasengesho tuvugirwa n'umuhire umubyeyi wacu Bikira Mariya nyina wa Jambo w'ikibebo we waje atubwira ati ukwemera n'ubuhakanyi bizaza biri kumwe bizazanana ubu mu Rwanda ukwemera n'ubuhakanyi biri kumwe ntibitandukanywa cyane ubwoba bwatobye ubwonko abanyarwanda ntibatinyuka kuvuga uwutinyutse kuvuga aricwa cyangwa se akarigiswa arafungwa cyangwa se akaburirwa irengero mana nyagasani habayobozi ba kiliziya yawe gutinyuka kuvuga nibavugira inzira karengane nibareba n'urukundo abanyarwanda n'abanyarwandakazi bari kwicwa umusubizo bitwa n'inzara bamburwa utwabo bahohoterwa nibafungura umunwa bavugire abagaragu bawe n'abaja bawe hirya no hino bamburwa ubutaka bwabo mana nyagasani nitwarangiza ubutumwa bwacu kuri iyi si uzaduhe gusangira nawe ikuzo ugororere abaharaniye ubutungane bakabugirira inyota ukabo ngabo koko nibo bazaba ari abana bawe nibo bazaba ari bararemwe mu ishusho n'imisusire yawe ndiba yanduze ibyo byose twabisabye twizeye kuko twabinyujije mu biganza bya Yesu Kristu we mubana mu gateka umwe bwa umutagatifu ubagategeka iteka ryose amina dawe mani ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ose ubishyikizwa na Kristo kagabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka amina nkuko twabwirijwe n'umukiza kabidutegeka dusenge tugira tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe ridubakwe nyuma yawe yateranye icyo ushaka gikorwe munsi nkuko gikorwa mu ijuru Nyagasani turakwinginze dukize ibyago byose ibihe turimo bisakazima amahoro yawe kugira ngo ndibagirwe mu ntwe zawe uturengere ubuziraherezo wo kubaho ugategeka iteka ryose amina ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe nyagasani iteka ryose nyagasani Yesu Kristo nabwo intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite gukomera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe wihe amahoro kandi ubumbire mu bumwe wububaho ugategeka iteka ryose amina iteka amahoro ya nyagasani ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu Yesu amahoro dore ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu Yesu Kristo utanga amahoro amahoro adashobora guhungabanywa n'ibintu ibyo ari byo byose dore ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu dore nyagasani Yesu Kristo uje kubana natwe nyagasani sinkwiye ko wakinjira mutima wanjye ariko vuga ijambo rimwe gusa mbone umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo bituragire bizatugeze mu bugingo bw'iteka ya sengesho ryo guhazwa buroho cyangwa se guhazwa mu mwuka uyu munsi dufite akanya reka turivuge ni sengesho narivanye twari buze igihe cyose cya covid
ariko twebwe hano n'ubundi misa ntabwo twigeze dufunga kiliziya abafite cyane cyane abafite ibigo nk'icyanjye ndimo hari kirimo urubyiruko kirimo abana bahurira hano basenga ntabwo twigeze dufunga mu by'ukuri iyo sengesho rero y'umu kardinali twigisha guhazwa buroho reka turivuge bifatanije namwe mwese